ibihe byiza kuri uwo muntu wa subscribe kuri Kasuku Media TV uno muhungu abanyarwanda Jesu Kristo wamipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore muri aka kanya ndi kumwe n'umugabo bita Apotre Mutabazi nkunda kubona ku mbuga nkoranyambaga atwika cyane kuri Twitter urakomeye cyane Mutaba andakomeye kandi uri umuntu w'amateka koko nimba nakoze subscribe wawe uri w'amateka abandi bose nakugikora subscribe biravunana kabisa donc channel inkurura nkumva nakora subscribe nyine bifite umwihariko n'umwimbe ahubwo ni gihe hari akantu nigeze gupostinga nkuvugaho meze nk'umuntu narikoze mbere hari akantu nigeze kwifashisha akantu kanje mu rwego rwo gukoma byarabaye ibyo bintu ariko byarabaye nakabona mbona yuko nawe wambonye Yo ngewe nagukurikira uri umuntu nkurikira cyane urukumva kuko akenshi na kenshi ngewe abantu bavuga ibintu bimeze nkaho biri contre y'iby'abandi cyane nkunda kubakurikirana cyane kugira ngo mbanje kumenya se uyu muntu n'ukubera iki akunda kuvuga bino bintu so ngewe rero sindi muri abantu bakunda gukora interview ndende cyangwa se ibindi biganiro birebire ni iminota igeze muri 5 cyangwa 6 kugira ngo abanyarwanda badukurikira babashe kuba bakuramo akantu gatoya nari mfite utubazo nka 2 cyangwa se 3 nkubita mbangura nkubaza nti se Apotre Mutabazi muri societe nyarwanda kuri wowe ubona bagufata gute kuri nge bamfata nk'umuntu w'umuhanga ufite IQ iri hejuru sinzi aho bari ibyo bintu by'ubuhanga ni wowe ubyiyitirira akenshi oya mbyumva n'abantu ntago nge nta muntu narabyumvana akenshi ngewe ubwo abantu banyarikira muri inbox bazajya bakwandikira ari werutse ngo kunyarikira ejo n'abantu bari yaranyandikira arambwira ngo mbona ibyibuka mana utabimetriza nk'uko yo umetriza politique ngo umuhanga muri yo yarabishingiye kucyo yabonye n'abantu bari no masarekereza abantu batazwi nibo bakwandikira nta muntu ushobora kumereza na nk'urugero rw'umuntu abantu bakunda kunyandikira n'aba docteur umunsi umuntu akandikira Mutabazi ari umuntu usanzwe urugero Mutaba ntago ushobora kuvuga umuntu uri muri senango muvuge mu izina atagutumye abasenateri icyo gihe waburengereye ariko nzi ko hari ibiharaho ngaho so nago rero navuga ngo ibyo numva nabantu uretse ko nange mbyiyumvamo kuko nge mbere yo kunyemera ndabanza nkiyemera rwose icyo cyo rwose niba ari umuntu utekereza ko nica amazi nkisuzugura nta mahirwe namwe nibyo nakubwiraga ngo nange ikintu nange nkuzi icyo nange nkuzi cyo kwiyumva nyine akenshi na kenshi ukarabibona nabivugaho wana rwose ukarota ibintu atabantu bambwiye ugahita ubitekereza kunuza kuri Twitter no kuzindi mbuga nkoranyambaga ibyo ngibyo uzabanza ugende ugiye kubishinja Elon Musk niwe muntu afite note ariko nawe muntu agira imvugo kabisa nyine nibyo nkubwira ngo urere bagiye ibiganiro bya kwa ko nkunda gukurikira kubera ko nkunda gukurikira ibiganiro byawe hari utuntu ugenda usodekamo kugira ngo ugaragaze kuri ndite abantu b'abahatari hari abantu b'abahatari bafite n'imvugo ziremeye nyine nibyo nkubwira ngo nibyo nyine nkubwira ukoresha imvugo zagiye zivugwa n'abandi bantu cyo gusa ugakopi akenshi ukunda gukora copy paste y'utuntu twabandi cyane cyane mu ndimi z'amahanga nk'utuhe hari utuntu twinshi nyine ngenda nkabona abataka ntaho kandi twera Mutabazi oya ubwo ni Mutabazi n'umuntu wigira intiti cyane mfite kote nyinshi nakoze aho abantu bambaza ngo nizabande kandi ari izanye nibyo wiyitirira nyibyo kugira ngo ukora copy paste genda ufate zira kote ugiye genda ukandika sibyo none ugenda ubishyire kuri Google uri kumva ako kanya bataho kugera muri index y'uwo byanditse cyangwa se wenda umuntu wo byanditse wari we bagataho mbikwereka ikintu cyose ushobora kuvuga ushobora gusanga hari undi muntu wavuze igiye gusa nacyo ntabwo ari ngombwa yuko nibyo nakubwiraga rero ko ntabwo ari ngombwa yuko icyo uwa mbere yavuze uwa kimwe nanjye nakubwiye ngo ibyo mu rurimi rw'amahanga ibyinshi ukora copy paste ahubwo ukongera amakara icyo ndi kugerageza kubwira ahubwo ibintu byinshi mvuga nsanga hari andi bavuze ibijya gusa nabyo ok nta kibazo cyo ndeko ibyo byo tubyihorere none tugende kuri bya kubona ko waje uziko ndumuhatari ariko ndumuhatari kurenza ko bitekereza nico kintu ahubwo ndaje nzi kuri umuhatari uriko naje nzi neza ko Mutabazi yigira intiti waje uziko ndumuhatari oya naje nzi neza ko kumenyesha ndumuhatari kurenza ko bitekereza naje nzi neza ko niyo makuru tarufi naje nzi neza ko Mutabazi yigira intiti ariko nanone habize neza ko Mutabazi ari umuntu wo kwitondera kuko muri societe nyarwanda twese tugomba kujya kuko Mutabazi ameze nk'umumbundo umumbundo urawuzi umumbundo ashyira ku mbabura umumbundo ashyira ku mbabura iyo ucanye imbabura uri kumva ugashyira umumbunda Mutabazi ufite na telefone ya makeya oyi telefone ntabwo ari menshi urumva umumbunda muri Amerika manza bazibahera ideni za iPhone ntabwo mbiza abatuye muri Amerika ntabwo mbaze mba Mongolia ntabwo mbiza ibyo Nize buri babandi bazifatira deni bakaza. Ntabwo bizi. Ntabwo nta deni babaza. Iyo reka kunjijije. Ntabwo umbwiye ngo uri intiti mukujijije nyine umuntu washaka kunjijije ngo mvuve muri topic. Aho ngaho rero nabo bantu bajya gukoresha ibiganiro bamwe n'abamwe. Ubajijisha mu kiganiro. Hari umuntu uri intiti mu bintu byose. Nubanga ngo urangije kwemera ko ndi intiti mu kubacangaranya. Mu buriganya.
oya nimba ndimiti mu kugucangaranya mu gucabiranya iryo nayo uburyo bwa ni skill twabanje kugenda buretse banza kugira urikumva mutabazi wowe tugufata nk'umumbunda urikumva inde mutabazi apotre mutabazi wowe nande societe nyarwanda uko ibyishimo byose oya ibyishimo bintu uvuga urikumva ngira mu kugira abantu nka squeeze nabandi bari muri profile bashobora kuba bafite imyumvire nk'iyanjye oya abantu nka squeeze bashobora kuba bafite imyumvire nk'iyanjye cha kabiza dukomeze ndika nimwe maze urangirize dushobora kuba dufata nk'umumbundo rubize umumbundo ko ndumeze umumbunda turawifashisha cyane kenshi tujye gucana amakara kumbabura urikumva ariko umwana akozeho gatoya kandi ari kintu twifasha buri munsi ariko umwana akozeho gatoya yahitashye kumumbunda kumumbunda cyagiye wamaze kuwukira kugira ngo ufatishe imbabura urikumva kandi ejo uzongera ukenere ukoresha mutabazi urumuntu ushobora kuba wavamo umuntu wagira ibitekerezo nibyo ariko kuri ubu ngubu uburyo utangamo ibitekerezo byawe bona ko utubaka societe umva skwiza umva kubwire kuko ndu muhataruka butarabawerekana kubwire ari umuntu waririmbye akarimo ngo babaye abafana ntago kubaka ibyo ngomba kubaka ndabyo bakameza atatu ubu ngubu bifata nk'umumbundo rero uzazumbwira ko ndimbabura uzagara kumbwira ko nditano rya rugero nyine ibyo nkubwira ngo ntago ngena gupinze ngo nturi umuhanga niyo wabivuga amagambo nakubwiye ngo kuri ubu ngubu societe nyarwanda ibyo urimo urayihereza rwose ntago turimo turagenda ku murongo umwe kuko mu gitondo societe nyarwanda ntago ihagarariye ntago ngihagarariye ko ngewe nanjye burya nshobora kuba natanga igitekerezo nk'umunyarwanda yes urakoze cyane wese ntago utanga ibitekerezo nawe ukajya no nyine ndabyumva ariko uri kwitiza ikintu cyangwa societe nyarwanda iryo jambo rirakomeye sije mbaraze ibyo wandika ubyandika ku rukutereka n'ibyo abanyarwanda bose turabireba bireba hari iki ari twiza urwego ndiho n'urguriho nagaruka kwanariza ibyo nkora oya gere urumva gere ngo nanariza ibyo ukora ibyo ariko keje kwanariza ibyo mvuga umva gere nkubwire mutaba sibyo ngiyewe none uyu munsi ngize namahirwe kuba twibonaniye sibyo ubundi buri yaragombye burana kagombye kuzagukora ikiganiro ndi ngiye nyine ariko byari kuba ari nko kuguhohotera no kukubaho oya byose byose ndavuga nti none kuri nje biremewe burana amaze kumenya kuri aha burana amaze kumenya kuri aha ngaha mita mvuga nti reka mita nza ndebe burana mutawazi imbona nkubone urikumva ariko ari ikindi kintu nge nshaka kukwibariza reka bira tubisimbuka ariko abantu bazadukurikira bazagenda banariza banatera comment sibyo kuko ndabizi neza ko udashobora kuba wampereza igisubizo wenda ngiye numvaga nifuza kubona wako nawe nyine byabina kubira ngo gucabiranye no guca no gukira oya ahubwo ni wo gucabiranye waje uziko ndu muhatari uranabizi neza n'abanyarwanda babivuga urumva no uri umuhanga ariko ushaka kuvanga abantu subira muti ndu muhanga uri umuhanga haleluya ayo nama uri umuhanga ariko ushaka kuvanga abantu njye ntago njamenya gupinga mutaba ushobora kuba wakora ibintu byiza byinshi reka nze nkubaze sibyo hano hanze hari abantu barwanya u Rwanda sibyo bavuga nabi ku Rwanda bavuga ko ntatera mbere bavuga ko ushobora kugera mu Rwanda ngo ugapfa ngo ushobora kugera gute mutabona nta rimwe nabona wabyutse mu gitondo abo bantu ngo barwanye kuri ya magambo yavuga ngo ugira sindabona ufata iya mbere ngo bavugeho ariko uwibye uwafashe indonke uwageze gute ibyo bikagushishikaza mu gitondo ukajya no muri sena ukajya na hehe kujya gutanga ibirego ngo abantu banyagwe umva nkubwire mu baruwa nanditse enye harimo ibaruwa nanditse kuri Padiri Nahimana Thomas nashaka ko bamukorera manda da international kuko ari gutegura genocide buretse gatoya iyo baruwa ntago wayumvise ntago wamenye ko yasohotse mu gitondo uwitwa rukokoma kubera kushaka kwizamura kuri president batari ku rwego rumwe namusubije Jolele mi a sa place ngabiri victoire ubwo nabandi buri wese abo baje arike nababica haga ntago burewe baba bakora bari ku rwego rwawe ngiye reba abandi bo ngomba gukwara bari ku rwego rwaje gute uzabatake nawe wowe nta kintu bibise bikureba oya wowe nta kintu Rwanda n'urwacu twese ntagara urwanje ngiye nyine turarusangiye abo ngabo bafate nange ruko koma nzamukubita mpaka paka ziramfa azimanukanye mumva ibyo cyo ndagi gusezeranije Butabo ibyo nakubwiraga ahubwo ni wowe batsisekedi hariya bari badushinja mu Ventru aho ngaho ndi ku ruhembe imbere cyane bivuze ngo guhera uyu munsi turatangiye kubona n'umuntu atwika Oya byo bimaze mije ni nje njenyine wakoze ikiganiro. Gese ndabibona akuzo ubikorera he? Nyine wowe ufite ibindi urimo. Ubikorera he mutaba? Uri kwa ruca haga. Kandi aho ni ngombwa. Naho ni ngombwa ari umuntu wakumba jo ndavuga nabajya bakubita. Kuko njewe hari ikintu ndio ngombwa ngo biri yubundi mu gifaransa urangi mbere mutaba. Professeur Senti. Urangi mbere. Musi mukandaruzi ikintu cyaba? Bavureze. Kamera wa kintu. Umva se. Uzi ikintu cyo musi mukandara? Rero biri ukora mbi. Biriya mbyita gufrapesura sentu biramo ngimboro
So bivuze se yo bino bizanye. Reka reka. Ndobi. Ngewe n'abantu. Gena ngo nsubirishe muze. Ari byo nangiwe nsubirishagamo. Umbaza ngo ndi mari uru muhanga. Mbisubiramo gatatu. Na nsubiramo ngimbo. Akare jambo rya we njya nemera. Iri hehe. Hari kuntu uje umbwire umbwire ruri aho hade muri Daniel. Oya we uri kunjishisha. Uri kunjishisha. Ni impano yanjye kujishisha. No no uransubira. Nana kujishisha na gutegura. Uransubiramo ngimbo. Ruko nanyo nsubiramo gatatu. Ari umuntu muri Daniel ariko wari warigize umwami ngo wo guha abantu banyina ariko uje umuha kantuza kanyi mukanyiko eh uje umuha kantuza kantu oya nakahinjwa wabonye ngo naramusuye oya uriya nta ndwaye gutinyuka uriya wese umushyira nk'isi oya nkubita mbangura warera kuri turakoma so mu byukuri rero tu wowe biri ukora mbyita frappe sur la ceinture nge ntago nshaka kuvuga ngo rukokoma yaranafasha kana nabiceceka mbizi iyo ni style yawe ariko aho yazanye ibintu by'ingenge bitekereza parlement utu niko narimo mvuga mvuga uravuga ngo is excellency ngo democracy ngo human rights utaginga commonwealth umwanzi wa democracy is excellency ahubwo ni wowe niko namubwiye ndanamutaginga ni wowe uzana ideology ya hutu power so aho ngaho rero navuga ngo nakoze ikigano kimaze kugera mu 2025 kuri 3D TV mvuga ninge wakoze icyo kiganiro bwa mbere ngaragaza ubusesenguzi bwanjye uburyo Rwanda rudakorana na M23 badukurura bashaka kudukwegana n'ibyo bintu byabo mu byukuri abantu bamwe bashatse kunshinja icyo ngicyo ngo simbikora ariko ndabikora ahubwo mbikora ahubwo none ubutangira ibikabona nyine oya aho batabona buriya n'uburyarya aho batabona n'uburyarya tangira ibikore ku mugara bikorera kuri Twitter nkabikorera mu busesenguzi bwanjye ariko nanone kubera yuko inyanga Rwanda tari munsi wenda y'igihumbi cyangwa ijana hakaba arizo na selectinze mfite n'uburyo nzazikoma aho zitarabukiye hose kuko ibyo zikora si byiza noneho ngiye kwa ko ntajya nkora bya bigano bitinda sibyo mutaba nta kuntu muri zo nyanga Rwanda nkeya wavuze sibyo hano imbere ya Kasuku Media TV wahita uzigenera ubutumwa bwihuse oya ibyo byose ziri mu Bwongereza bazana bimukira nazo bazazipackaginga bazazipackaginga nk'abapakira amabaro bayi batuzanira oyabyo biri mu masezerano bajye bareba neza biyitanwe n'abanyapolitike birwa biba amafaranga y'abanyarwanda ngo bakoze ngibituro ngo byo online pasiporo ngo bakoze bakamejeje ariko si nibyo gusa bakunda kuvuga ngo guverinoma yabo bayitera inkunga buriya bazanatubwira biji yo guverinoma ikoresha ariko ibyo ni ukwiba abanyarwanda kandi ibyo abapfubiri bwa n'abapfumu ngo nyine barababonye abapfu bazaba bamara ibyabo rero abantu bose bashaka gukorera ngo politike na guverinoma zo kuri YouTube abo ngabo bo ibintu byabo mbihaye imyaka rwose bazajya bisanga ikigali bari ijambo ntajya nibagirwa bafata rusesa bagina his excellency bamubaje ku muntu wari wimazana ibintu by'ibigambo ngo ntugihari ati se kuri umunyamakuru nitwavuganye ati uwo mu padri nimba aribyo yize muri iryo yobokamana ryibati nawe hari igihe azisanga i Kigali uriya muzazi ibyo atubwiye byanafata imyaka icumi ariko tuzamubona kandi ibyo ngibyo azasobanura abanyarwanda ukuntu yatanga pasiporo niko bimeze ariko kubera ko ntacyandika buriya abari mu Bufaransa ariko wasanga ari nk'umuntu spirit ya Mutabazi bamo ikambariza nka leta y'Ubufaransa umuntu utanga pasiporo ari kuri YouTube uriya we biramukoraho urumva bira n'ubujura urumva bw'ubuteka mutwe inyanga Rwanda rero zifite ikibazo wagira ngo iyo umuntu arwanyije Rwanda n'umwuka mu bumuhangaho agakora n'ibintu byamuta kuwa kajwiga atareba cyane rwose none se nka buriya mukanya atishyize irimbi rero n'irimbi naryo si ikintu gito n'ugushinyagurira abantu ariko se umuntu akora irimbi rya honora yini wabonye ngunyoherereza ifoto ngushingurije ndagira ngo murabyumvise abantu bakurikira Kasuku Media TV ndikubwira Mutabazi ahangaha arambwiye ati ubu noneho yajyaga yita umuntu w'Imana byibuze ubwo nanze kuvuga kuri ingabire we iyo mageze no kuri rukokoma wagira ngo sinzi ikindi kintu kuko ngi ingabire ntere iseseme aho ngaho tube tuharetse kuko hari arajye hariya buriya tumuhaye kimwe ntagishobora tume koperative hano mu gaciriro turebe ko aje kwiyobora nashaka kunyobora ngarashaka kuyobora igihugu ariko ni ikihe gihugu buriya ingabire ni nka barafinda tube tuharetse uriya muntu rero wavuze ngo ni umuntu w'Imana Yosefu apfiriye muri Egiputa ntago yigeze avuga ngo bazamuhambe ngo onurayini ngo cyangwa se ngo mu kirere oneya cyangwa se onurayini yaravuze ngo aya magufwa yanjye muzagarukane mu Rwanda bariya bantu rero birwa ariko umuntu aba ari umuntu w'Imana akirwa no mu ndagu ari ibintu rero ukabona yuko
uwo nza ngiye ukuntu nkora nkurikiza instinct yanjye cyase intuition indimo uwo nzabona nkabona ikintu yakoze nabyukiye mu mwuka no mu mavuta yo kumukubita ni mu mano ni mu mavi ni muri nyiramivumbi kuko uwo ngo we uvuga ngo padre naho imana naranamusuye wabo bambwira ko ari ikivume eh bambwiye ko ari ikivume ngiye rwose ni ibintu nabwiwe n'abantu biwabo cyane rwose naramusuye ngiye wingira no kumva ya sena nyina no kubagore bose yatenda hose ugeraye eh bambwira ko ari ikivume waravugisha se ntago nabaganirije ariko nubundi ndongera nsubira ari abagore n'abana ngategereza n'urudolari nari nziko abantu bo hanze ko wavugisha uriya muntu wo nuza wa mu ngondo wabatabazi mu kanyiko niki niki yigeze kunyoberaho ngabonye arimo ijambo mutabaza ashaka kuza arishisha ko ngako ndamubwira ni ubaza kurase mu mgonko wowe ni kuko nyo yumbwiye no uciye inbox ndakubwira ndabane ibyo bintu urimo dufite ubuyobozi bwiza ngari kongo urumva wagira ngo bari muri recruitment nkaga ariko gira uhaguruka uvuge ku mugaragaro ibyo gutubwira ngo uvugira mu bwiro ibyo ntaga ari cyazo cy'ubwiro ahubwo nyo ntago narwanya inyanga Rwanda zose kuko sinje mu Rwanda ngenyine nawe gira nawe abo witaho bigaragarira abanyarwanda bose oya ibyo ngibyo ndabikora kandi nsanzwe mbikora so mu byukuri rero wenda haro wabyenta prese nabi kuko yumva wenda nabikora mu muri site ntago twese twakoresha style imwe icyo cyo ntago cyakunda kandi wenda ari na style mba numva ntari kwishyikira ngo nyikwege neza ngo ufite uburyo bwawe bikoramo ariko umunyarwanda wese agomba kugira uburyo bwa bikoramo ahubwo ubwo ni bwo butumwa nabwira ubwo abanyarwanda naho abarwanya Rwanda bo uri muri Denmark n'uri mu Bwongereza we azisanga Kigali kubera yuko mu masezerano yo kwakira bimukira bari barimo baserebura ngo imudege ntiyaje ariko Priti Patera ahita bacecekesha arabwira ngo nubwo itagiye ariko tugiye kubikurikirana tugiye kubitegura nta kizabihagarika so mu byukuri rero kandi muri aya masezerano ako kantu barakibagiye cyase barakirengagije harimo akavuga yuko nibamara kutwohereza bimukira bazanatwohereza abantu bafite ibyo bakurikiranweho bari muri ibyo bihugu so mu byukuri rero bararaye ntibiriwe warumbwiye kubaho ubutumwa mu ijambo rimwe mutabazi kabarira Maurice ari kuri Kasukumedi abwiye inyanga Rwanda yose ahiri ngo uraraye ntiwiriwe asante sana iryo ryo jambo nshaka kubabwira gusa nge sinja nkora interview ndende nibyo nuko nkubita mbango ndangiza mbwira n'abanyarwanda Jessica izabikora kwakundikwe abaha kantuza na mutabazi agira uko ajya kuri komari ya kuri Twitter manje wanyibereye ko none ugiye kujya ubikora ku mugaragaro oyo ntago nubwo mbikora mu buzima bwanjye kintu nakora byanje mwana igenda erga n'igi ukoma ikigarasha ukabona umuntu ace kurande ngari ko se ngo mutabazi ngo ko twakwemeraga ngo buri giye nkomye ibigarasha ntakaza aba subscribers followers ukanga kuri koma kugira ngo utakaza oyava kuri cyo ngicyo urwo ruhande wirujyaho ariko njyewe iyo ntakaye subscriber ahubwo kubitira icyarimwe uko ngomba no guhita nkwishyura nkubabarizamo icyane igini Kasuku Media TV muri munyarwanda nagira uburyo bwa bikoramo twiza bikora ukwe mutabaza bikora ukwe unda bikora ukwe kuko nabashaka kwigira inyanga Rwanda bicahaga bikora ukwe padre akabikora ukwe cyuma akabikora ukwe anyesa akabikora ukwe ubwo n'abanyarwanda buri wese nashake mbese uwo yisinyaho kuko icyo cyo rwose umunyarwanda wishaka kureba ariko nanone ngo you know navuze kuri ingabire umuntu aramwanga ariko ngo yemerewe kuvuga ndaba constitution savuganse ngo tubigite igihugu kigenda ku mategeko atanazi atanatoye iravuga ngo wemerewe kuvuga ibyo ushaka byose igihe bitabangamiye ituze rusange ingabire abangamira ituze rusange urakoze kabiri bivuga ko bitabangamiye umute icyo bita ubusugire bw'igihugu uburenganzira naho bwa buruguruhinja buburizwamo imbere y'ubusugire bw'igihugu ndabaga nicyo kintu mbese nari nsa n'ufunguye amarembo yo kuvuga ngo ushaka kumukomagura akome dufite icyo bita demokarasi consensuelle bivuze ngo ntago president avuga ikintu ngo nawe nawe ufite leta washinze hano byo ntago umuntu akubisa inzego z'umutekano nkaho waje uko mwakoma niba ushaka no kwigira umunyapolitike ngo uze uvuge uti nyamuneka abaturage urwego rw'umutekano constitution mu ngingo ya 43 iravuga ngo iyo umuntu wo muri executive wing akubangamiye ujya kumurega muri mu rwego rw'amategeko cyangwa se muri judiciary wing none nkabwani none undi akaza abantu yitwa umunyapolitike ngo abaturage hariya nabashimye iryo jambo yari rivuze yambaye ijipo yari irimo ugaragaza ubusa bwe sha reka mbabwire mutabazi we oya yewe ubu ngubu ngiye kujya mbyuka mu gitondo by'ukuri ndumva ndebe Twitter yawe urumva dufatira no tugomba gukorana oya akazi ko tukarimo oya niko bimeze akazi ko tukarimo ababiri babanguriya nase nanjye mutabazi mba nishyoda
kuko nago uzaza oya nanjye barabinshinga nyine kankubaza utanga kigarasha umuntu ahitaza ngo wishyure hari abantu bazi gushinja abantu ko bishyura utanga amafaranga ninde utanga amafaranga ninde yo kwishyura nyina abo kandi yamara kunchinja ko banyishye akanavuga ko ipine ryanjye ryashaje abo bantu banyishyura bazananga uri ipine asko nje umuntu wa mbere ufite imodoka y'instar mu Rwanda na brabas no kwitwa brabas ni ya mutabazi njabo ritwikira oya nubango brabas na benzi shaje ni imodoka ebyiri zifite izina ubwazo nk'imodoka narabonye narabonye itwikira cyane ndakwemera buri nahe ndakwemera byahatara ariko nyine ubwo none numvise uri mu murongo muzima aha none ho bigiye kuba kabiri uyo ndi mu murongo muzima cyane umuntu w'umugabo aye wari ukuntu najyaga mbona mu gitondo byo kugakoma nkavuga nti ahangaha ariko simbiza gusa biriya bintu byaba bampora iki ibintu byaba prince kid n'ibi ntago biri kuri level yawe ugira ubireke pe ntawamenye urumva ukuntu nyamara ukomeza gufura uburyo imbone yawe ubona ko bitari ku rwego rwanjye kandi koko wasanga n'ukubera ko urumva twebwe njye amakuru mfite urumva amakuru mfite nuko hari ukuntu wenda mutarumvikanye neza cyangwa se wenda mufitanye utundi tuntu tutubaza ukuntu urumva bigatuma n'ubundi ukomeza kumufura winga nyine ukamukubitanya akabyiza oya ntago ariko ukuntu njye ubundi mu mboni yanjye wenda hari abantu bazabihindura birangora gutandukanya ruko koma n'uwibye igihumbi cy'umuturage birangora kuko njye nzi ingaruka kw'ibi gihugu bigira ku munyagihugu kwangiza ubwonko bw'urubyiruko aho gukora cyane bakumva ko bazatanga happiness abandi none se ko nubundi wo ngo uvuga ngo wibye igihugu ari mu bihano cyangwa se nda arimo arakurikiranwa n'amategeko kugira ngo ahanwe wewe babikureba iyo umbwiye gutyo mita numva ko utari ku rwego rw'imitekerereze yanjye nuko ntekereza igihugu nkafungira rekaza nkwereke mutaba uko mvuga ngo hato ntisanga natakanye n'umukwa patriote donc n'umuntu duhuriye ku rugamba rumwe ariko imboni yanjye kubijyanye n'umuntu muvandimwe urumva uriya mwanya utakaza urimo urakurikirana abampuri iki unakurikiranwe n'ubutabera urikumva uriya mwanya utakaza uriya mwanya nuza bica haga yaba yakomeza gukoramo inkuru eshatu icyo ngerageza kubwira jarike akaba yakoze imizi y'inkuru nyamara nkubwiye nti wowe biriya birekera ubutabera nibitureba urikumva uko ufite ubutabera ikomereza n'ubundi ndabona umunyarwanda ushaka kuvuga yuko ikintu kiri gihombye abanyarwanda kitarimo kitandeye kandi akurikiranwe n'ubutabera already bamufite oya ubwo bumvanye muri power the people by the people for the people ukanjyana handi hantu ntashaka kwinjira kubikurikirana kwa biro kubikurikirana kwa birongera iki kubikurikirana kwawe birongera iki birabuzo bikora n'uwabipanga kuzajya muri kuzajya already barabizi ko ibyo ntibyemewe hano mu gihugu niba bicika wenyine nibyo nibyo ngubwire wamaze kubivuga bivuzeho kenshi birekera no wowe kurikirana barimo rarwanya igihugu iyo logique ntago ndikwishyikira gutis oya aruvuga ubuyobozi nabi nacheceke ntacyo atavuga ari n'uwiba abanyarwanda nasubira iyo yaje aturuka uwo nyine arafitwe abagomba gukorera abanyarwanda no mu nyungu z'abanyarwanda barahari kandi ubutabera burimo buramukurikirana ubutabera buramufite bivuze ngo rero wowe washaka kwerekana ko ubutabera budafite ingufu ahubwo ijwi ryawe ariryo riratumanaza kugira iyo umbwiye gutyo mpita numva ko iyo perezida atubwiye ngo abaturage tugira uruhare mu bidukorerwa ubitekereza ko ari guca imigani ntabwo aho twahura already yamaze kugira ubutabera buramufite mu ntoki none se nimba icyo ndi kuvuga n'ubundi nacyo kigomba gucishwa mu butabera what's wrong with that nyine kaza nkwereka second mu gihe witaye kuri ibi byoroshye gutya ubutabera biroroshye ko bumbwira ngo don't do it again donc ubutabera cyangwa se inzego mbese utegerejwe iyo ubutabera kukubwira ngo don't do it again yes ntago ari buroga utegereza ko biriya wandika se batabibona icyo ndi kubwira uzimpamvu batagusubiza they take you wasting your time Oh. Ijambo bita tautology urarize. Tautology. Uko byamera kose? Tautology. Ubwo mutabaza koresha bumwemeza yuko uko tugomba kurwanya inyanga Rwanda. Zibigarasha ari nako tugomba kurwanya inyanga Rwanda zibyondi ni kubwo nko bumbwira icyakora hari ababifite mu nshingano ashaka kumbwira to dufite ubundi buryo twabitekereje uruhare umunyarwanda agomba kugira mu bimukorerwa urwo ngurwo bururetse
nyine cyo bitatutoroje nakoje ngo cyo bitatutoroje urayize ariko kuva navuka sindabuzwa n'umubrogeri wo kuri YouTube gukora ikintu ngo mbihagarike wegenda genda kaze mutaba reka ndamubwiza ukuri ndakaze sinari urakaze mu buryo bwawe no muri area yawe ndagaswingingira gende ngubi cyane eh urakubwire rero subyo ariko ntago mutabazi biriya bintu biriya bintu byo gukomeza gufollowinga gufollowi wamaze kubivuga abantu bose barabize nta muri Rwanda utarabibonye n'ukuri kw'Imana ahubwo niyo mpamvu ntawe bigarenge ugeze ubona mbigarura hano ahubwo wakabaye abikora kuri level international agakurikiranwa na nk'abareba ni Nigeria yayobye umuhamagaro none ariko bica haga n'umuntu bita mukankiko bara ni intera hamwe zibiharanira bari kuri level zirabikunda navuze ni mwebwe tubacakiye ni karayese ntago arekaraka nta kwanduza amageragere no nitwikoraho ni karayese ariko se ndavuze ngo bicaga kandi ari hano wani nibyo nkubwira ngo nibyo nkubwira ngo rimwe na rimwe nawe uje uvuga ibintu biri byo kwisarisha ibintu biri britare ibintu byo kwisarisha hano ntago bijya mutaba ariko burana ntago uje uvuga ibintu biri britare ra yewe se eh ukavuga rimwe uhubutse aya Rwanda n'umuturage wo hasi ntumbwire yuko oyi abantu bajye bakora ibintu mu nyungu z'umuturage niko constitution ivuga no kuba nabivuze nkageraho nkagenza make nuko nyine nari nzi ko byumvikanye ariko si uko byanshimishije si nuko numva ko bisa ngo ninde byashimishije ninde washimishije se no kumva ngo hari umuntu wari yeruswa arahari umuntu byashimisha hano mu Rwanda abanyarwanda munyisha mu kananjijisha ariko ntacyo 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 reka ngenda nemera yuko mu nyungu yo kugira ngo bitafata indi shusho cyangwa se ikindi cyerekezo kitari cyo nshobora no kubicicika nabibonye ndabyemera oya ariko uva nkubwire mu gihe ufite ibintu byo kuba abantu baza bakajya mu kavuyo bagashaka kuzana ibintu byo gukanga mutabazi ntakangika bagashaka ibintu byo kwishyurwa bakaza ku abantu bose babivuzeho abantu bose babivuze ko wowe warabikabirije cyane ugaragazamo n'urwango ikintu cyambere wagaragaje mu rwango wanga bambora iki ikintu cyambere nuko abatwibye bose bakoze igobe yo kugira ngo batange amafaranga abantu banyibasire barabikoze bandes ujye uvuga ngo ntago ujye utinya bande bivugira imbere y'akazo komedi bande bande nawe ujye kumera nk'abacyuma bajya bavuga ngo ese ngo baje abo bantu mu mvuga ni bande ibyo icyo nzi nuko they paid bandes mutaba and they are doing something hari n'ibindi bari gukora birenze ibyo byo kwishyura who's that umuntu yaravuze ngo kwit moveture ariyo moveture latina icyo ni ikiratini sinange wabivuze n'undi muntu wabivuze nyine abo bantu ni bande ahangaho ikinyeganyega kiba gifite iki kinyo nyine ni bande abo bantu ariko ibyo kumbwira ngo mutaba ni bande ni bande abo bantu do none ushatse no kubwira amafaranga y'u Rwanda nta na rimwe ryibwa uyisujijisha none ugiye mu bindi bintu kandi uvuze ngo hari abantu bakoze igobe ngo kugira ngo bagucicikishe ngira ibo nshaka kumenya ko amafaranga yaribwe se ntabwo kuko bo kuvugana bose bavugana n'amafaranga yabo nimba ara yabo nimba okay anyway ariko nyine ntabwo nshaka kwinjira cyane ariko
bune nango ngerageza kwirinda ko umuntu anganisha muri yo angle abadukurikira kuri gasuko provoka provoka abadukurikira kuri gasuko media murabona ko Mutabazi bimunaniye kuvuga abo bantu ngo bakoze igobe kugira ngo bamucucikeshe aceceke aha muri comment baraza kwisubiriza ngene nta kintu bizo kugusubiza ariko uzajyubura muri comment bigenda bicamo ko tubuze umwanzuro wabyo kandi Mutabazi ukuntu ateye ntago ushobora kuba wabimukura mu mutwe ngo abivuge ibyo bintu Mutabazi reka ngubwire rero iyo urwanda tuvuze ko M23 donc kongere ku cyakudukurura ku ntambara zayo na M23 ukumva ministre des affaires étrangères biruta ntagavuze ngo ninde ubiri inyuma ninde wongoza aba atisekedi ashobora kuba namuze ariko kamuceceka politically twemererwa kugira ibintu duceceka ikindi tubasha kumenya ko hari umuntu uri inyuma y'ibintu runaka rimwe numva ariko tutaramumenya nirikuye ko rimwe numva wihakana ko uri umunyapolitike ariko ikindi gihe nkonjya kumva ngo politikari urumva rero abanyapolitike abanyapolitike ariko ninjye batora bo batora ntago rero mbatora ngo ntamenye ibyo bagiye gukora naze ndabatora kugira ngo ntago mba mprivatije igihugu iyo mbatoye oya iyo niyo ni concept tutumvikanaho iyo mbatoye ngomba kugira n'uruhare mu binkorerwa ariko simviore inzego niyo mpamvu ntawe mfata ngo njye kumuhana mbwira inzego ni njyewe mu mboni yanjye nazo zishatse zansubiza ngo iyo wicara Mutabazi ukabeshye uriya Mutabazi iyo wicara ukavuga ngo ukavuga ngo abantu nyakubwa president republika yitoriye agashyira hariya urukumva ngo ni ibisambo sikaje bundi wakoresheje ijambo iyo president yicaje umuntu ugakomeza kumushinja kwa mutoye uzikora koko mayegeze kwa premier ministre Ndibwo ngo ni ibisambo Ni nabyo nakubwiraga ngo urimo uragenda nyine ucabiranya ntusubize muri comment bazabikubereza nibyo nakubwira ngo abo bantu iyo ugiye kuvuga ngo ni umuntu umuntu kuba yarigeza aba muri government rukokoma yabayemo safari standere yabayemo n'abajenerali bigeze babamo banayoboye inzego icyo kintu cyo gukomeza kuryama inyuma y'icyo kintu ngo yigeze agira bigeze ko nigeze ndengera ko ejo bundo ntago mvuze ngo abo ngabo wenda bakuru abo bishyuye amafaranga abandi bantu abo bishyuye amafaranga arabandi bayobozi abo bishyuye bakoresheje uburyo nigeze nkoresha kuri abo ngabo kandi hari nibishyuye abo rero ni bande nawe uzajye kubashakisha ngira ngo nabashakije ko ntabazi wowe ni wowe ubazi nyine wabatubwiye kandi natoye narangije gutora agashyirwa urwego ruzi gutara amakuru no kuyamenya abantu dukurikiranye ngo murimo uragenda mwumva Mutabazi wewe muragenda munsuza ariko cyo kuri rwego rwambira ruti mugenda munasize mu rya kuri inyuma nta watanze amafaranga ngo ntuzagire gutya na gutya indesi byoze Mutabazi inde nyine ari kugura muramugenda wamuvuze ko nzi kuguzi kuvuga wamuvuze Mutabazi nzaza hano umubwire ngo rusisa bagira ngo hari wamaga amafaranga yo kugira ngo ahunga abimutekano mu Rwanda ibyo bihari inzego zishinzwe kubimenya zifite budget gusa kimwe cyo Mutabazi mu sesenguzi bwe ikinyeganyega kiba gifite iki kinyeganyeza nibyo nakubwira ngo mu Butabazi akenshi usesengura ubikora britalema cyangwa se uhubutse uhubutse uko usesenguza nge mbona bwenshi bwinshi wagiye ukora wowe wabonye ko mpubutse ni njyewe ku giti cyanjye wowe ku giti cyanjye nago uri ku rwego rwo kubona ibyo Mutabazi akora gute se ntago uri ku rwego ese Mutabazi ubaye hutu ubundi ubusanzwe ubuzima busanzwe ubaye hutu te benzi ishaje ntago ari ibyo ngibyo unyiri ubaye hutu ukora iki a consultant nge muri consultant ninjiza ibihumbi 900 rwose nemererwa harwana n'ibibazo byanjye bitarangira nkategeza umushahara w'ukwezi gutaha kana rigituro of course mbayeho nti aho ngaho rero ndakubwiraga wari uzi ko ari amaturo murya ari ubujura ramu bamukora uzije kubwira imana twereke iposta yohereza amafaranga ku mana uzaje kubwira imana twereke iposta yohereza amafaranga ku mana twereke ku mana nibyo ngiye kubwira urani nabwo nubundi bujura urukumva umuntu akabyuka mu gitondo uzagenda muri constitution ushyiremo yuko ibya madini n'ibiki bitemewe nge ntago nabivuga ibyo ndakubwira ndaje no questing a time reka nkubwire ikintu kitwa idini imyizerere mu Rwanda kiremewe umuntu kwizera nawe ushyiramo umugozi ariko n'ubujura burimo uragenda bukorwa muri no minsi ibyo ufite urusengero rwawe ubyigishirizamo bazakuyoboke ubibabwire oya ngiye ntago rize kuzigisha umuntu ngo nabaye ngo yaba apotre ngo padri ngo nabaye ngo ibiki uri kuvuga ku bintu udashoboye utanasobanukiwe ngo nawe ukarya ituro kandi muvuga ko iryo turo mushyira imana
muvuga ko iryo turi mu rishyira Imana kugira ngo turitange yewe nipfura amafaranga ndavuga nti noneho bakona nayo nkoze cyacu cyo gusambana ni mugoroba reka ntange bitanu reka ntange bitanu bigende ku mana wenderaza kuza kugira gute umana gore icyo cyaha waba utangiye kuzana abavandimwe bivatikani hano mu ndurugensiya kandi badahari ngo bisobanure nta nta abantu baba pantecote buzi umwuka wera bajya gukoresha concept y'indurugensiya so mu byukuri gusa nishimiye kuganira nawe naye nibyo nabyishimiye cyane kuganira nawe ariko buri urabizi mutaba uzi kimwe nakubwira kuvuna muzi nge wanyemereye ko ugiye no gutangira kujya uhangana nabo bantu umvuga nkora nyambaga kumugaragara ntabwo nakwemereye kuko nensanzwe mbikora wambwiye ko bikoraga mu bwiru kuko utagera kuri Twitter niho mbikorera kandi nimba ugerayo ubwo mbikora kubo wowe utigeze wenda ubona muri champ de vision yawe cyase muri target yawe uyu munsi ndaza kuba kubyita kandi erego Rwanda ntirugizwe na Skwiza na Mutabazi ubwo buri wese azare abazenguruka giye ariko ngo barabwiye ngo nibavuza karuri nkike zikariduka burese akubitira imbere ye cyangwa se burese yinjirire aho yaje nicyo kintu nagiye gusorezaho aho yinjirira aho warugeze nanye ninjirira aho cyangwa se natakira aho ngize mfesinga ubwo nabandi ni nacyo kintu naringezeho ngira ngo tunasorezeho sibyo ndagira ngo noneho utanga ubutumwa ku rubyiruko bashobora kuba batekereza ko urugumva abo babica haga nabande bateze kuzahanganywa wenda na Mutabazi bagahanganywa na Claude bagahanganywa na Patrick abungabunga baribo bireba gusa kuko bihemberwa oya ndatekereza yuko Mutabazi nta na kimwe nkora na hemange nundi rero wese ubona yuko kiretse wenda ubona ibyo bakora byo bakurwanda uwo nguwo azatuza ceceke ari kubona ko birusenya ashaka uburyo yatanga umusanzu we cyangwa se areba uburyo abandi bamu coachinga cyase bamufasha ariko amenye ko ari gutanga itafari rye kuko byaba ari ikibazo kubemera bibiliya nemeye yabwiye abantu ati tugiye kubaka yaje gahunda rukubaka hari n'urubyiruko ruvuga ati turubaka coga mu turubaka inama y'urubyiruko youth connect turubaka ariko nemeye aza kumenya ko ari ba Tobia na basa ni Barati na bageshemo ubwabo ngabo wavuze bose ni banabo ba Tobia na basa ni Barati na bageshemo ngo bari gushaka kugira gute kubatesha arabwira ati rero ukuboko turabihinduye ukuboko kumwe gufata inkoto ukundi gushyireho itafari ndumva rero uru rubyiruko rugomba kumenya ko mu gihe dufite inyanga Rwanda zingana nk'izo tubona ukuboko kumwe ni gufate itafari ukundi gufate inkota ntagari yo kwica umuntu ahubwo ni inkota yakanwa kuko nabo nibo yabakoresha kubera ko iyo turwa teorizo kurwanya terrorism muri criminology baravuga ngo we fight terrorism with terrorism nubwo ngo ntabwo warwanya abateroriste ba Amerika udashyizeho Guantanamo bivuze ko ntago ari gereza nk'izindi ntago ari uburyo bw'abandi n'amategeko abafata abatandukanye kubasomya izo teori bivuze ngo rero n'umuntu iyaje yashatse kwigira mu kanyi kwa batabaza agomba guhura n'umuntu witwa Skwiza kamwa kanyi na neza live kubita ibyo bintu bakavuga umuntu w'Imana ngo ukabishyikira yes intwara zanye ni kubitisha ya hagira ushaka kuca mu bintu byo gucabiranya mu mategeko agahura n'undi w'umunyamategeko kubita yahuranya hagira ushaka guca mu bintu bango ngo rurovro ngo demokarasi nyinyi uzamuka kuri Twitter nguhereza bene wanyu nge nguha bene wanyu niko nkunda kuvuga abantu bagari ku muntu w'Imana nguha bene wanyu none se bene wanyu nawo mutekereza kimwe yuri mu kanyi ko mpita nguha padre ngo nibo ndanise ba bene wanyu mbese abo bantu mufite ingenga bitekereza imwe ndakurundarunda nkaboka amaboko n'amaguru nkabo bakujugunya navuga ni mutwari byanyu byari byayo byinshi cyane rwose mutabakisorize umubyeyi yavuze ari kubwira abasika bavuga ngo ngari ku muntu ngo uzatwiyahuraho ngo tuzamusiga aho hari umuntu ugenda ubunyanga Rwanda wenda butwe na beshi mu mitwe yabo ariko abugumanye mu ihedi ye nta kibazo ariko igihe agiye hariya kuri YouTube agashaka kuduhu nyine ku gusa n'utwiyahuraho cyangwa se akora bya bindi bishobora kurogura urubyiruko aho ngaho atabonye abamusanganira kandi bakamwakirana yombi bitewe nuko yaje mu Rwanda iyo uzanye inzu rwose y'igorofa dushobora kubigoragoza tukavuga tuti nubwo ibitekerezo bya bigoramye tuzagenda tukwigisha ariko ugize kuba nawe wateye inda utarabahaye iryo dolari nayo wirwa wiba ngo wakoze nimba ari irimbi ryo kuri ntuza ayo wibye ntiwohereje umwana wabyaye agiye kugeza imyaka 20 warangiza ntuna yazane ngo agire icyo yubaka ahubwo ukanenga ubuyobozi bukora byose bukirya bukimara
mu kinigi bakubaka inzu ya miliyari 9 mu cyari yo hejuru n'umwana wagahabwa mituweli n'uwo mwana wasize utitaho bakamuha mituweli n'icyiciro cy'ubudehe uyu muntu nawe tugomba kugira ikintu tumusanganira bijyanye n'ikimukwiye kuko buri muntu wese yakirwa uko yaje nari mfite soko kuri yo wamenaga imyugariro yarakubwiye hagati ndahita mfata mu mutana kandi afata mu myambi y'ingobe nimba utavunyisha ngo vuga kuti nitwa kanaka ndaje kubasura ntuka kuri uyu musozi atukaza umene imyugariro atubwo nange mita ntamikwa nkora mu mutana w'ingobe kabisa nkakoherereza mu byukuri rero urubyiruko rwaye kwigira abantu ibindeba ntago tubakangurira gukora ikintu kibi ntago tubakangurira kugira umuntu bavuna n'uwo bicahaga mu Rwanda ariko nta urama yamaze ngazagucapa kwazagutiko uretse nzamuye subizi ko nyanda mbagwa gituma ndashaka kuzahura nawe nzamuye gituma nkamuganira none ncapa ndonko yakoresha amagambo nawe ukamuha kantuza yashaka kwigira mugenere yashaka kuza n'inshi namenya kamenya uko byagiye umutabo bicora guhagararimbe nagi umuvango kubijeje tudiza ziza za dan nigeze gushima umuntu umwe wagiye afata inyanga Rwanda arayicabiranya arayibeshya shidukiri Kigali ngira abantu ni mwabakristo bene data kubeshya inyanga Rwanda nta cyakirimo none hakirimo ntayo nubango ugiye ukamukoreshaho mikora gashaka kurengera wamusubiza ku murongo kandi ugahita uhamagara inzego umukandagiye bwa kanuti ya nyanga Rwanda yarishatse gushyira mu bikorwa ya genocide yirwe ihembera ngewe se ko zanzangano kuva yavuze ngo ngingo yankubita buriya yarangije kuguha alibi cyane rwose urumva nanjye nzagenda za buri self defense cyane rwose uzane mikoro nane numubaza ikibazo cya mbere nushyira icya kabiri nashaka gukora cyose atinyuka gukora nanjye interview bya ni binyabwoba ni ibicu bigarasha ni binyabanyabwoba bo bazi ko bari buvuga abantu bagaceceka iyo uvuze bitabinyegeza bakagiyo hirya bimera nk'imbwa z'imisega navuze yuko Ndahimana Thomas ari gutegura genocide ya kabiri ngaragaza n'uburyo ari kwitegura nkaho yagiye kugaragaza uburyo atari kwitegura cyangwa se gushaka kuzitwikira ibintu nk'ibyo ngibyo nandika ibaruwa rwose ngaragaza ubusesenguzi bwanjye akajya avuga camarenga ngo na wa mupasteri ngo twabonye wamuvuze izina ko nanjye nanditse izina ryawe mu ibaruwa wamuvuze izina nkaguha bene wanyu suko noneho akayaba ngo buriya ngo wabamwishyuye wowe se ko wirwa utuku Rwanda wishyuwe nande rega rimwe na rimwe iyo umuntu avuze ngo mutabazi kugukomagura ngo narishyuwe ubwo nawe dusobanura kwishyuye kugira ngo ubeshye u Rwanda uziko yigeze kubeshya abana bo kuri centre famille bateye amabuye hejuru y'amashuri kubera ko abana barakubagana ngo bateye amabuye ngo kuri presidence kuri residence presidentielle mnese mwasi umuntu yaje yabayeho no mu Rwanda cyangwa arabeshya yize ikinyarwanda ariko ni umuntu utamenye iyo yaturutse wahagara kuri centre famille ugatera ibuye rikagera no kuri no muri rompuwe kuvuga ngo ryagiye ngo rirenga kuri beneri ngo mpita mfatira ndavugana uyu muntu gahunda ye ni ugucabiranya ni ukubeshya ni ugufata ibintu akabihinduranya yongera ku kintu cyari cyabaye kwaba uriya muhungu wabaga ibyumba wagarutse ariko yaratangiye gutambika ibirenge uriya muhungu Gilbert ibintu byabaye kuri wonkerewe kubera ko ndi umunyabyumba nafashe iyo nkuru babikozeho n'uburyo babigoretse ndangije mpamagara umuntu manzira mubyara wa Gilbert tujyaga dusengana ntambwira ko nzi ko Gilbert amugira n'isano nubwo utabye akora utabiri inyuma ariko ibi bintu bari kuvuga ngo byabereye aho ngo ni wonkerewe yapfiriye ubizije ati nari imari ba Gilbert baza bafite bashyizemo akariro nari impari none umbwira version yawe arayimpa neza nk'umuntu wibera mu kadeshi aho basengera utafite yahura n'ibya politiki verisiyo yimpaye nyikompiyaringa n'ibyo bavuze ndabane uyu aba bagabo ndabafashe n'ababeshi izi ntera hamwe bafata information bakayitwisti inyanga Rwanda bashobora kugenda bakareba nk'inkuru ahantu yanditse neza udufate nk'urugero barambeshye baravuze ngo Mutabazi ngo bamunyimye passport ngo bambujije kujya hanze Mutabazi ni njyewe bavuze undi ifite photocopy aba bantu banyarwanda kazi rubyiruko barumwe ngo ubutumwa wenda mushobora kuba mutabakurikirana ariko njye Mutabazi bakurikirana ibintu byabo byubakiye ku kinyoma do a a z icyo nibwo butumwa mbahaye wenda ushobora kuba udashoboye kubikora nkuko mbikora ariko ntuzemerera ubwonko bwawe ko babuyobya cyangwa se babutokoza n'ababeshyi n'abacabiranya bafata amakuru bakayagoreka
bagashaka izo nkuru za bacyuma kugira ngo bashaka ibijya gusanira nibyo bo bari kuvuga cyane ngo se wenda barashe umuntu warurimo yiba umuturage ngo se twabagiye ko bagiye kubamara ngo ngo bagakotsora aba bantu rubyiruko n'abagome n'abagome kandi ni babi nabo kurwanywa nabo kwirindwa ntimukabatega amatwi umunsi bazakora ibyo biganiro bakagira views 300 cyangwa se bakagira views uretse ko wena dufite interahamwe nyinshi tutarafata ngo tuzijyane imbere y'ubutabera muntu ari nabajyaga bisobanura ngo none se mubona ntagira views nyinshi izo views zagirira imageragere n'intuno mu byukuri kandi bari kumugorora n'ibyiza ariko uko buri abikorera mu Rwanda ntacyo buri uyu mubi n'ubikorera iyo hirye iyo ngiye akajya distance oya wena padre ko yazaje amwishira nk'inzu ya mbere padiri tujya guhe ntaza hano rwose we ntugira ngo ntaza none yarinze byayikoza agatanya gutanga irimbi online hari kibazo nimba yumva byemererwa n'amategeko eh agatangira ku gutanga passport ibya passport rero byo ari hano Kigali kamera yahita ashyiramo uniform neza cyane burangira tsiyeri nawe mbese azaza atangire passport nyabugogo aha ntago byakunda nawe nyine ibyo rubyiruko rero ni gute mujye inyuma y'umuntu ibintu akora ataza kubikorera nyabugogo cyakicukiro oya naza bikore mu Rwanda twimpamvu dukore ibintu mu Rwanda nuko tuba tunemera yuko koshe bagushyira usubiza ku murongo kandi ukawujyaho ariko bari abantu babo kwirindwa rubyiruko ndumva kandi mbahaye ingero zifatika ntago mvugiye mu kirere simvuze ntukana nge mvuze fact by fact asante sana bajyaga bambwira ngo ntago ugira timing na nabibonye uyu munsi nashaka ko dusoze ikiganiro nkumvonge ukocema kandi kano nkumvonge ukocema kandi kano ariko nyine dureka dusoze Yes, because I'm going to talk. Hamwe bavangamo bagafunga inkumi bamwe bakambara isengeri bakagaruka muri suti. Nge nabibonye ko byanze aho ngaho none numva. Kubona ibintu bibaye. Bibaye neza cyane. Ari umuntu ari mbonye ara hepfo. Ubona yikoreye ibiryo kandi nkundi ibiryo ndavuga ndi kumureba. Ntabwo uratamira? Oya ntabwo ndatamira. Ngiye kujya kurya ikoro nanga. Oya nugira ya guhita ukocora. Nuhura no kuguruka inkoko usingire. Watake. Munwe naherutse ni wowe nakana gakuye iwawe. Umuntu akwiye ngo Rwanda ni umubeye. Igihugu ni umubeye. Igihugu ni umubeye. Igihugu ni umubeye. Asante sana Mutaba. Iyi ni kasu kongora uhita unavovora. Nako kandi. Wimanukira. Nako kandi. Ujya mu mirimo iguteza imbere iteza igihugu imbere. Kubita ibigarasho uzamuka. Ukubita ubangura bangura asante sana iyi ni kasuku media tv ni wa muhungu w'abanyarwanda Jesus Christ w'impanga icyo bagire mu nkuba umwami w'abagore nkaba nandi kumwe na apotre ubakubita basaka eh nyimba kubita oya nabo basaka